Kiliziya Gatolika mu Rwanda yakuyeho itangwa ry'isakaramentu rya batisimu ku munsi mukuru wa Pasika, kuko izizihizwa Abanyarwanda bari mu cyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni itangazo rireba Abakristo Gatolika bose mu Rwanda ryasinyweho umukono na Perezida w'Inama y'Ebepiskopi Gatolika mu Rwanda Antoine Kardinali Kambanda. Pasika izizihizwa ku wa 9 Mata 2023, ikaba ihurirana n'iminsi y'icyunamo cyo kwibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Kardinali Kambanda yavuze ko kuri 7 Mata azaba ari kuwa 5 mutagatifu, akaba ari nabwo hazatangira icyunamo mu gihugu hose. Bityo mu gitondo hazabaho kwibuka no kunamira inzirakarengane, saa 9 hazirikanwe ububabare bw'Abanyagasani Yesu. Ati mu gitaramo cya Pasika no ku munsi mukuru wa Pasika nyine na sakramentu rya batisimu rizatangwa no gutegereza nyuma y'icyunamo. Kardinali Kambanda yakomeje agira ati koko rero ni ngombwa kwirinda ibikorwa bijyanye no kwishimisha bihabanye n'imyitwarire iranga icyunamo. Yasabye buri wese kwitwararika ngo adakomeretsa mugenzi we ubabaye. Naho Azaf Music International yo muri Zion Temple Gatenga yateguye igitaramo gikomeye cyo kuramya no guhimbaza Imana kizamara amasaha 12 nk'uko abaririmbyi babitangarije itangazamakuru. Ni igitaramo cyiswe 12 Hours of Praise and Worship, gifite isanganyamatsiko ivuga ngo gusana igicano cyo kuramya Imana mu mitima yacu. Kizaba tariki ya 31 Werurwe 2023, kimare amasaha 12 kuva saa 12 z'umugoroba kugeza saa 12 za mu gitondo. Iri joro ridasanzwe ryo kuramya no guhimbaza Imana ryatumuyemo amatsinda arimo Gisubizo Ministries, Azafu Kibagabaga, Kingdom of God Ministry, Azafu Gisozi na Azafu Rubirizi. Igitaramo kizabera mu Gatenga muri Zion Temple, ari naho Azafu Music International ikorera umurimo w'Imana. Azafu Music International yavutse mu iyerekwa rya Apostle Dr. Apollo Gitwaza, yanyuzemo abahanzi bamazi na akomeye hano mu Rwanda arimo Arine Gahongayire, Eme Uwimana na Barnabasi, ndetse na Kanuma Damaseni, Ivan Ngenzi ni bamwe mu baramyi bakomeye babarizwa muri ritsinda uyu munsi wa none. Arine Gahongayire wafashijwe na Azafu gukuza ubuhanzi bwe yatangaje ko iri tsinda rifite amavuta yo kuramya Imana. Ati mbabwije ukuri, Azafu ni twe ba mbere ku isi dufite amavuta yo kuramya no guhimbaza Imana. Ibi yabitangaje muri 2018 muri B Press yacaga kuri televiziyo y'igihugu. Pastor Ngoba na Ernest umushumba wa Azafu ku isi hose mu kiganiro n'abanyamakuru cyabaye kuri uyu wa gatatu w'iki cyumweru kuri Home Free Hotel, yatangiye ashimira abanyamakuru kubwo kubaha umwanya wabo. Yakomeje agira ati tujya guhura namwe, icyabiteye ni kimwe, harimo no kubashimira ariko kandi harimo no gukomeza imikoranire myiza idasanzwe dufitanye namwe. Turashima Imana ikidukomeje gukora umurimo wayo. Yavuze kandi ko bashimira Imana kubw'igikorwa gikomeye cyo gukora albumu imwe buri kwezi mu gihe cy'amezi 12. Ati turashimira Imana kuko mu mwaka 2019 igikorwa twakigezeho kwakoze albumu 12. Yanakomoje ku ndirimbo yabo nshya bise Umunezero w'Agakiza, ashima Imana yabafashije kuyikora mu buryo bugezweho bwa live recording. Yavuze ko ari isengesho risaba Imana ngo wa munezero we twagize tugikizwa bwa bubyutse bwa kera abantu bagisenga bakiririmbira Imana bagisoma ijambo ry'Imana, turashaka kubwo bubyutse bwongera kugaruka mu bakwemera bose. Avuga ko buri mezi abiri bazajya bashyira hanze indirimbo nshya kandi ikozwe mu buryo bwa live recording. Yatangaje ko Azafu yahamagariwe kuramya Imana amasaha 28, ni ukuvuga ngo buri saha haba hari mwene Azafu uba urimo kuramya. Ubu ngubu hari abari kuramya, ubwo buzima nibwo tubayemo. Jean Timuvunyi, perezida wa Azafu Music International, yavuze ko batahagaritse igitaramo bakoraga cy'amasaha 28. Yakomeje avuga ko Barinabasi atigeze abasezera, bivuze ko akiri uwabo. Ati ntabwo yigeze adusezera, kugeza ubu ngubu tumufata nk'umushumba wa Zion Temple, tumufata nk'umushumba wa Azafu kandi turabimwubahira.
naho Papa Francis wajyanwe mu bitaro bya Gemelli i Roma ejo kuwa gatatu kubera uburwayi bw'ubuhumekero ubu ari koroherwa nk'uko ibinyamakuru byo mu Butaliyani byabishyize hanze. Biteganyijwe ko azamara mu bitaro iminsi mikeya mu itangazo ryashyizwe ahagaragara kuwa kane binyushijwe ku igitangazamakuru cya Kiliziya Gatolika. Ubuyobozi bwa Kiliziya Gatolika bwavuze ko Papa yarufutse ijoro ryose kandi ku buzima bwe kugeza ubu bumeze neza buri kugenda neza nta kibazo. Mbere Vatican yari yavuze ko Papa Francis yajyanwe kwa muganga gusuzumwa ariko ibinyamakuru byahariya mu Butaliyani byashidikanyije ibinyuma y'uko ikiganiro afite kuri televiziyo yahagaritswe ku munota wa nyuma. Asubiza ku nkuru yo gushyirwa mu bitaro kwa Papa, Perezida Biden umuyobozi mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasabye abantu bose isengesho riruseho kugukira kwa Papa. Biden, perezida wa Amerika wa kabiri gusa w'umukatolika, yigeze kuvuga ko Papa Francis ari umwe mu bantu bajya gusa na Kristo yahuye nabo. Abantu bo mu mujyi w'iwabo aho Papa Francis akomoka mu gihugu cya Argentine babwiye ibiro ntaramakuru Reuters ibitekerezo byabo kuri iyi nkuru. Daniel Sacco yavuze ko Papa agomba kwibaza ubwe niba agishoboye gukomeza. Naho Victoria Vieira ukomoka muri Brazil yagize ati "Birababaje cyane kuko uwo muri Amerika y'epfo numvaga magarariwe na Papa, umuntu ufungutse cyane." Naho Madamu Annibelle Pesile huye na Papa ubwo yasuraga igihugu cya Argentine yavuze ko yizeye ko azakira kuko akomeye ku mubiri no ku mutwe kandi ari umuntu w'ukwizera gukomeye cyane. Hashize amezi make ya Papa agendera mu igare rya binegenye kubera uburwayi bw'ivi. Muri 2021 yarabazwe ariko muri Mutarama uyu mwaka yavuze ko ubwo burwayi bwagarutse. Nubwo afite inegenye, Papa yakomeje gukora ndetse no gusura amahanga. Muri Gashyantare yasuye Congo ndetse na Sudani y'Epfo hano muri Afurika. Muri Mutarama yayoboye imihango yo gushyingura uwo yasimbuye ariwe Papa Benedicto wabaye Papa wa mbere weguye nyuma y'ibinyejana byinshi. Yavuze ko yeguye kubera amagara ye yari ameze nabi. Papa Francis yigeze kuvuga ko nawe ashobora kuzatera intambwe nk'iya Benedicto mu gihe amagara ye yarushaho kutamera neza.